Nuko Marika na mama we bakomeza kugendagenda muri rya shyamba, ururabo ku rundi, bagerageza gushakisha ngo barebe ko bashobora kubona ka kanyugunyugu Riri, bagerageza kureba niba hari ahantu kaba kabihishe, ariko akanyugunyugu barakabura pe! Akanyugunyugu barakabura, Marika agahinda gakomeza kumwica, akomeza kwibaza ibibazo byinshi, yibaza aho ako kanyugunyugu kaba karagiye. Mama we aramubwira ati: "Mwana wanjye, akanyugunyugu ntigashobora kuguma hamwe, gakunda kuguruka, gakunda gutembera, kakava ku rurabo rumwe, kakajya ku rundi, kakazerera ishyamba ryose. Ntabwo gashobora kuguma hamwe, kereka karwaye cyangwa gafite ikibazo kikabuza kuguruka. Rero mwana wanjye, ntukomeze kubabara, niko bigenda, ahubwo dore imvura irakubye, reka tugerageze gutaha, itadusanga muri iri shyamba ikahatunyagirira, rwose ntabwo byaba ari byiza. Ahubwo dushobora kuzashaka undi munsi tukagaruka gutembera, ku bw'amahirwe ya Nyagasani dushobora kuzakabona, ntabwo tuzakabura burundu, kandi nitutanakabona tuzabona n'akandi, tuzabona n'utundi twinshi." Nuko Riri aramubwira ati: "Mama, oya, oya, ako nshaka ni kariya kitwa Riri, kuko nakabonye ngakeneye, nari naje ngatekereza, nari narakabonye ahantu mu gitabo, ngize amahirwe mbona ndakabonye, gasa neza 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 n'ako nari narabonye mu gitabo. Gafite amabara meza, kaguruka neza, kandi kazi kuganira. Ubu se nzongera kubona akanyugunyugu kameze nk'ako koko?" Mama we aramubwira ati: "Ntugire ikibazo, uzakabona, habaho utunyugunyugu twinshi muri iri shyamba kandi twiza, sibyo? Ahubwo ngwino dutahe, dore imvura imeze nabi, reka tugere vuba vuba dutahe."